Mureze nitwa Nirere Alfonsina nkaba mpagarariye Cooperative Joy nkaba numva nishimye cyane ndaza kubigaragaza mu gusoza ntera n'akabyino ku ruhare rwanjye n'abanyamuryango muri rusange duhagarariye twishimiye iki gikorwa cyiza cya matora nishimiye igikorwa cyiza gikorewe abanyamuryango bakaba baduhaye ishusho igaragara yo guca nyakatsi mu cyumba cy'uburyamo nishimiye cyane abaterankunga n'abandi bose bagize uruhare kugira ngo iki gikorwa kigerweho kuko badutekerereje neza barebye ikidukwiye kandi bari batubonye uko turi tukaba dushimiye Imana mbere na mbere rugira wa byose yiha umutima muntu agatekereza umuvandimwe mugenzi we umuntu mugenzi we kugira ngo amufashe amukure aho agomba kumukura akamukura mu byo azi areba atabanje kubimugezaho rero turanezerewe dushimiye abaterankunga bacu cyane ni byinshi twakavuze ariko turishimye cyane tukaba tubashimiye iki gikorwa cyiza aho bakuye Imana ibakubire kabiri bakubire karindwi bagira umutima w'impuhwe bagira umutima w'urukundo wo gutabara umuntu mu gihe kiremwa muntu mu ishusho y'Imana Ibi bintu ni Yesu wabikoze wewe